Waretse. Waba uzi impamvu Baby, waretse. Uzi impamvu iri harimo modoka wowe? Waba uzi impamvu iri harimo modoka? Nkwereka uwo ndiwe nanjye nani isoni. Rega njye nzakora iki kugira ngo noneho wemere ko njye noneho ibintu byose mba ndi na sérieux? Ibi se, ibi ngibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Muri wowe nawe uravuze ngo mwe muri kuganira. Mwongere kunkora wa mujinga he, wambesire we. Ese man, wagiye kaguha? Ndi imbesire njyewe? Imbesire. Nawe uri imbesire. Noneho ibeshye yicaremo, ibeshye muri iyi modoka, sohoka muri iyo modoka, gira vuba, ibeshye ay, noneho utagira ngo ni ziriya nshuro uri kumva, ibeshye yicare muri iyi modoka, ibeshye. Bakuroze mu mutwe. Ibeshye yicare muri ino modoka, ibeshye yicare muri ino Urambaye modoka. isoni nicarana. Gana noneho mubwire yicaremo, mubwire yicaremo, mubwire Turi yicaremo. inshuti mana. Nta by'ubushuti, va muri ino modoka usohoke. Sohoka, genda. Wande. Sohoka, genda, sohoka. Wandetse. Genda. Wandetse. Sohoka, mvira mu rugo. Sohoke sangaye. Mvira mu rugo. Naho mvuye. Mvira mu rugo. Naho mvuye. Mvira mu rugo. Naho mvuye. Jane, Jane, reka nkubwire, sibyo? Ariko si ibyo Reka ntabwo ari nkubwire. ubitera. Reka nkubwire. Wanguse. Genda. N'undi ko wanguse naho. Genda. Naho. Genda, va hano, va hano, genda. Naho njye ariko. Genda. Ntabwo nshaka kuba mfunga hano. Bagufunga ariko. Ntabwo nshaka ko Ese ntabwo wankubise? Ntabwo nshaka ko unteza ibibazo. Ntabwo wankubise. Sibyo, sinshaka ko unteza ibibazo. Uyu mukobwa, ibintu twari turi kuvugana urabizi.